ama gando ndishaka kuyumva icyakozwe nta nshaka no kukimenya ahubwo gashaka kumenya icyazatuma ubona ijuru n'icyazatuma urugo rw'umushumba wawe rwongera rugakugwaho umugayo rwongera rugahagarara mu mavuta natwe rero urugo rw'umushumba ntabwo ikibazo rwaba rwahuye nacyo icyo ari cyo cyose njye gashaka no kumenya sinarinda na kizi sinarinda na bizi muhumure rwose mutumbire Yesu niwe wenyine ujye utanga ihumura ahumurize kanani revive temp kandi atange kongera gusenga byiza kandi yongera azana amavuta muri kanani satani rero niba yateye ndumva twabyakira tukiyakira ko yateye ariko nanone ntiturambike intwaro hasi ngo twicare ndagira ngo mbibutse ngo urugo rw'umushumba nibo bantu baba bahora ku isonga basengera abandi buri muntu wese ko wa mugani hari ubivuze neza iki nicyo gihe cyo kugaragaza urukundo mukunda umushumba wanyu akura tangwa na bamwe mu bakristo banakurikiranira hafi ubuzima bw'iritorero kanani revival temple CRT yemeza ko pastor Agaba Fred yaba yaraguwe gitumo n'umufasha we ari gusambana n'umukobwa wuje imyaka y'ubukure ariko nawe uteranira muri iritorero iki cyaha ngo bagikoreraga mu biro by'urusengero rw'itorero yarashumbye nyuma yaho gato ngo byatumye haba inama y'igitaraganya yafatiwemo imyanzuro ikakaye irimo no guhagarikwa ku mirimo y'ubupastor kwa Agaba Fred imyanzuro idasinye yatugezeho yifashishijwe ikoranabuhanga ku rubuga nkoranyambaga igaragaza ko hafashwe imyanzuro isa n'ikakaye igera kuri 6 iyi myanzuro igira iti imyanzuro y'inama y'abayobozi b'itorero CRT yabaye tariki 17 z'ukwa 8 2020 ku cyicaro gikuru cya CRT umwanzuro wa mbere iyi nama yafashe yasabye ko abakuru b'imiryango cyangwa se heads of families bakomeza gukurikirana ubuzima bw'abakristo umunsi ku wundi kubumva no kubasana imitima inama yemeje ko guhera uyu munsi ubwo nyine iyi nama yabaga umuryango wa pasteur uhagaritswe ku murimo w'itorero mu gihe kitazwi pasteur Agaba Fred ntiyemerewe guhamagara abakristo ba kanani nk'umushumba kandi nta n'umukristo wemerewe kumuhamagara nk'umushumba ntiyemerewe kugira inama akoresha cyangwa se counseling akorera umukristo wa CRT ntiyemerewe gukoresha ibikoresho bya CRT entre parenthese office n'ibindi gusa handitswemo ko yemerewe gusa guterana no gutura kandi akicazwa mu ntebe z'inyuma inama yasabye ko abantu bose bagiye gushishikarizwa kugaruka mu murimo bagafatanya n'abandi kubaka ubwami bw'Imana inama yasabye ko buri wese ahari agomba kwirinda amagambo y'ibihuha bisenya umurimo w'Imana inama yemeje ko muri kino gihe kinzi bacyuho ahakeneye ubujyanama ku bakristu twakifashisha apotre Nzamwita hashyizwemo na nimero ya telefone twanze kwirirwa tubasomera uyu Nzamwita afatwa nk'inshuti y'itorero CRT abanditsemo ko kandi abashumba ba CRT bakorera mu ntara nabo bashobora kwifashishwa muri ubu buryo ingingo ya gatatu iragira iti kubera ko imfatiro z'Uwiteka zigihagaze umurimo uracyakorwa muri CRT bityo amaturo icyacumi amashimwe n'andi maturo azakomeza gutangwa kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze hashyizweho kode yo guturiraho igaragazwa n'akanyenyeri 142 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 02 79 07 akadirishya inama yasojwe n'isengesho hamwe n'icyanditswe cyo muri Roma 12 nubwo bigaragara ko iyi myanzuro idasinywe cyangwa se ngo iterweho ikirangantego cy'itorero byatumye dushaka kumenya ukuri kwaryo duhamagara apotre Nzamwita kuri nimero yagaragajwe mu myanzuro maze atubwira ko amakuru y'ubusambanyi bwa pastor Agaba Fred yamugezeho nk'uko tubimubwiye ariko ko hatayafitiye gihamya yabwiye The Profile Dr. W n'Ibigwi TV online ko atagize uruhare mu ifatwa ry'ibi byemezo ko kandi adasanga asengera muri kanani revival temple yashimangiye ko agiye kubaza abayobozi bakuru b'iritorero impamvu bamuhaye inshingano batamubajije yagize ati ndakubwiza ukuri nk'umurokore aramutse neza aposo mahoro y'imana abane namwe haleluya yego alo ndakumva kahita wahamagaye ujya dukore ka interview kuri telefone kubera ibihe bya covid hari bibaye ngombwa kuri telefone twavugana none se uranzi cyangwa wenda wibeshye nomero ndumva ari Nzamwita turimo kuvugana pose okay muri kanani revival temple bwawe nige twari hamwe birashoboka okay nakuvuga ngo hari itangazo nari mbonye ririmo nimero yawe ko ari wowe bakifashisha mu gihe ari clearance umuntu ashaka kumenya rijyanye n'ihagarikwa rya
Pasiteri Fred Agaba ashaka kumenya ishingiro ryaryo iki cyabaye kugira ngo ahagarikwe mu by'ukuri reka nkubwire umuhungu wanjye yego bana bindi mu gitondo ndibaza ni kuki bashyizeho batabanje kunyicaza muri iyo nama bari barimo ngo bambaze ubu ndakubwira nk'umurokore kandi uranzi yego noneho nyibajwe impamvu ni kuki babihere ko babivuga tutice ngo banabimbaze mbyemere se cyangwa mbahakane nkuru byanjye nkora minisiteri yanjye ndimwambu ariko sinzi impamvu bashyize muri icyo kintu ako kanya ntabwo bagukonserise ya ntabwo bigeze tuganira nabo uvuga ngo inama iyi myanzuro y'inama y'abayobozi b'itorero ntabwo bigeze bakuvugisha cyangwa ugiremo bifatemo nabi imyanzuro ndakubwira ukuri sinari na hari rwose sinzi impamvu babishyize najya hari umukobwa umpamagaye mu kanya abimbwira ari waryakiriye ute ubundi njyewe mvuga ubutumwa n'ubundi nabafashaga busanzwe nkajyayo nkakora nka semina igihe kirekire nkasengera abantu nkakora iki nabikoraga ariko bitari ukuvuga ngo babishyizeho bamanenge nawe ndabona nkurikije ibyo nsoma ndabona ni mu mwanzuro wa gatanu uvuga ko inama yemeje ko muri kino gihe cy'inzibacyuho hakenewe ubujyanama ku bakristu hakifashishwa apostole Nzamwitara nimero kazishyiraho nk'inshuti y'itorero inshuti y'itorero mu by'ukuri nta mwana namufashije ndakubwira nk'umurokore nagenda nkabafasha bampamagara nkakora ya semina nkakora niba ari ugusezerana yababimbwiye nkabikora icyo bambwira nk'uko n'ubundi babimbiraga nabikora kuko niko kazi n'ubundi hanyuma se impamvu y'ihagarikwa rya apotre rya pasiteri Fredi waba wayimenyeshejwe utiki ihagarikwa rya pastor Gaba Fredi waba warimenyeshejwe mbere y'uko bagushyiraho mu buryo bw'inzira njye numvise ko yakoze ngo icyaha sinzi uko nabyumvise urumva neza ndakumva sinzi ngo ibyakoze simbizi simba muri rusengero akenshi njyawe njya kuvuga ari ubutumwa gusa nyuma yaho ngo arahagarara niba yarahagaze bambwira ngo bazakora inama ku wa mbere hari uwabimbwiye ngo y'imyanzuro sinamenye rero iyo ari yo numva ngo umukobwa ampamagaye yuko ngo bashyizeho ku rubuga ubusanzwe se wowe wakoreraga hehe yewe mfite minisiteri yanjye y'ivuga butumwa njya mu masengero nkavuga ubutumwa nkabohora abantu nkayonigisha ibijyanye na deliverance kubohoka rero muri itorero ryose ndi freedom kujyayo itorero iryo ari ryo ryose itorero iryo ari ryo ryose ritari siyara itorero iryo ari ryo ryose si hirya hino rwose muri iki gihugu uzanabaririze rwose nk'uko meze muri za Rumeni muri za Karuvari muri za hehe hose za Sambu wowe se ubundi itorero ryawe ni irihe harya ubu ni umuryango wanjye usengera kuri Karuvari kuri Karuvari donc uri umuyoboke w'itorero rya Karuvari yego madamu ni hasengera n'umuryango wanjye urabyumva ariko jyewe ni uko nkora hanyuma amakuru turimo kugenda twakira ngo ni uko uyu pastor Fred Agaba yaba yarafatiwe mu cyuho ari gusambana bikaba byatumye haba imyanzuro y'igitaraganya yo kumuhagarika twabonye imyanzuro isa nk'ikakaye ku mwambura inshingano zose akasigara ari umukristo ushobora gutura ariko atemerewe no kwicara mu myanya y'imbere ndumva ari ikintu gisa nk'igikomeye aya makuru mwayahawe uko nguko ntabwo mbizi muhungu wanjye ndavuga ngo sinkubwire ibyo kuri Karuvari nakubwiye kuri Kanani nabyumvise bityo sinari mpari nawe niko wabyumvise n'ubundi niba unabimbwiye ko iyo iyo ntuza ibyo bihano by'ibikakari ntabwo nari nanabizi biri mu ngingo ndumva inama ni ingingo ya kabiri y'imyanzuro y'inama inama yemeje ko guhera uyu munsi umuryango wa pastor uhagaritswe ku mirimo y'itorero mu gihe kitazwi pastor Gaba Fred ntiyemerewe guhamagara abakristu ba Kanani nk'umushumba kandi nta n'umukristu wemerewe kumuhamagara nk'umushumba ntiyemerewe kugira inama akoresha cyangwa se counseling akorera umukristu uwo ari we wese ntiyemerewe gukoresha ibikoresho bya CRT ofise n'ibindi yemerewe gusa guterana no gutura kandi akicazwa mu ntebe z'inyuma nuko byanditswe ndumva namwe mwabisomye ko nguko ntabwo nari mbizi
Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Hanyuma wowe mu itorero sinavuga vuga ari ikintu cyo kuvuga uti niburi uri ikintu uri umuntu ubundi ukorana nabo nawe uvuga irimo simbizi mpamagarwa umwaka ushize cyangwa amezi atatu ane cyangwa atanu bati ngo ukore uvuga ubutumwa nkagenda nkavuga nkataha ntakundi sinzi ibyabo sinzi rwose ibyabo none kuba bagushyizeho batakubwiye ndanababaza impamvu urababaza impamvu sinshaka kumushyira mu bintu ntazi rwose nuvuga ngo ntiwiteguye kwa apurayinga izi nshingano wahawe yewe sinshaka gukora ikintu nta nabwanje kubwira yego aposto turagushimiye kuko umwanya uduhaye urakoze cyane twashatse kuvugana na Pastor Agaba Fred ushobora kuba yahagaritswe mu mirimo ye icyakora nimero ebyiri muri eshatu twahawe nk'aho zose arize zitabwa n'abatari we iya gatatu yanze gucamo twabashije kubona nimero y'umufasha we atwemerera ko ari we ndetse ko tutamwibeshyeho nk'uko iyi myanzuro ibivuga hari ahanditswemo ko umuryango wa pasiteri uhagaritswe ku murimo w'itorero mu gihe kitazwi umugore we yagize ati ntabwo twabimenye itangazo ntaryo twabonye ihagarikwa rya pasiteri ntaryo namenye aramutse madamu wa pasta Agaba Fred yego amakuru imana ibahire amen nitwa munyentwari Jerome ndi umunyamakuru nkorera kuri the profile .rw wigitivi online twari tubonye itangazo risa nkaho ryafashwe n'inama y'ubuyobozi bwa CRT bifuza kubavugisha ariko nimero za pasi twazibona gusa twavuganye na pasi na apotre washyizweho hifashishwa mu gihe ukeneye ikintu runaka ku itorero ahakana izo nshingano yahawe avuga ko bazimuhaye atazikeneye atanagishijwe inama uyu witwa Nzamwita nabimenye oya uri kuyahehe se wowe ni umuntu urimpaye njye ndi Musanze ariko nifuje ko twakora ka interview kuri telefone igitangazo ntaryo nabonye uvuga ngo itangazo reka ndigusomere gakeya cyane cyane nko mu ngingo ya kabiri avuga ngo inama yemeje ko guhera uyu munsi umuryango wa pasto uhagaritswe ku murimo w'itorero mu gihe kitazwi pasto Agaba Fred yemerewe guhamagara abakristu basanane nk'umushumba kandi nta n'umukristu wemerewe kumuhamagara nk'umushumba noneho bagasoza kuri aka kagingo bavuga bati ntiyemerewe guterana no gutura kandi akicarwa mu ntebe z'inyuma ni ukuvuga ngo yakuwe mu mirimo ye ariko uyu Nzamwita waravuga ati bashyizeho batansabye inama ntabwo nagize uruhare mu ifatwa ry'ibi byemezo none se waritanze nta nimero ze yashyizeho ku buryo wenda bamubaza ibyo bintu nimero zirimo gusa ni iza apostole Nzamwita ibyo bintu nta kintu mbizeho ihagarikwa rya pasiteri Agaba ntaryo uzi se ntacyo mbiziho niko mubwiye yego ufite twebwe twabonye bisa nkaho bishobora kuba bitamushimishije turabona telefone pasiteri Agaba turabona teka twumve avi yanyu ntabwo iyo ni cyiza ko bitamushimishije kandi mutabonye nimero ye siko nubwo wari undi imbere nimero ye nyine twe twaketse ko bitamushimishije niyo mpamvu tubonye iyawe turabona teka tuyifashishe iyange yo mu ibehe ni umuntu yimpaye uyiguhe rero ubwo yagufasha no kuguha iyo watanze iryo tangazo ukamubaza cyangwa se ukabaza izo nimero bashyizeho ibyo bindi byo nabyo nzi hanyuma se hari amakuru twari tuhawe avuga ko ngo ushobora kuba waramufatiye mu cyuho wowe ubwawe ari gusambana ariko si ibyo bintu mbaza ko numva n'ubundi nabyo bifitanye isano n'ayo matangazo umbwira kandi ntakubwiye ko ibyo bintu nta kintu mbiziho ibi birahagije nta kibazo murakoze ikinyamakuru The Profile n'ibigwi TV online cyashakishije nimero y'umwe mu bashobora kuba baragize uruhare mu ifatwa ry'imyanzuro uko ari itandatu uwitwa Jado watwemereye ko ari admin w'itorero yatwemereye ko inama ivugwa yabayeho koko ariko yirinda kugaragaza imyanzuro yayo yahakanye iby'ihagarikwa rya Pastor Agaba Fred
ikiganiro kirambuye muracyumva ukwacyo yitejero yego sasa rero wa mugabo we yego urumva abantu mu rusengero bagira ibyafa byinshi utafa kumenya ngo rero njye ndakubeshe ndi mu bayobozi b'itorero sibyo ngo rero ikintu njye ntazi nahagararaho ntawe ndi muntu rwose yabakubeshe sesengero muri iyo nuzi iyo mesaje avuga ngo baba bakuri kuri WhatsApp mbese uwo muntu wavuga ngo ugiye guhagarikwa araziriki ubwo ni nacyo twashaka kumenya kuko ubundi bambwiye ko kuri admin mu rusengero niyo uravuga akaziriki niba ntabyo banditseho ntabyo banditseho ariko amakuru none aci iruhande atugeraho avuga ko umugore we bwite yamufatiye mu rusengero arimo asambara n'umukozi nanone n'umuyoboke w'itorero ariko w'umukobwa wujuje imyaka y'ubukure urumva mubwiye nyaboneka ibyo nibiba byambaye ubusa pe urumva nibiba byuzuye ubusa urumva ni ugusebya umuntu w'umugabo umukozi w'imana urumva niba batabishyize mu itangazo ngo ube kiriya urumva iyo nkuru niba kwitangaza iraba idafite itambaye ubusa kukisa batabyanditse none jado nkawe nk'umuntu w'umuyobozi mu rusengero admin wafashe ushobora kuba waragize uruhare muri iriya myanzuro nibyo se ntago ari ibyo kandi ntago uhakaniye ntago ari ibyo nuvanga iriya myanzuro ntiyigeze ibaho ntago ari ibyo inama yarabaye ariko iriya myanzuro ukuntu bayayiterete n'ukuntu bayanditse ntago ari ibyo ntago ari ibyo kuko ntabwo wafata imyanzuro nk'iriya isore ntutange ubusaba gutanga watanga imyanzuro udafite ibisobanuro kandi bikubwiye ningiye bikubwiye ningiye adimini ni ukuvuga ngo jado ko inkuru zikorwa twebwe inkuru zitugeraho ntabwo ari ngombwa ko ziba ari ukuri ukuri tukumenya ari uko duhamagaye ba nyir'ubwite niyo mpamvu natwe turimo kuvuga ngo nka wandi adimini wese nkubwiye ko ibyo bintu bitari byo iyindi sosike ni iyi none ko twavuganye na Apotre Nzamwita atubwira ko koko hari umukobwa wamuhamagaye muri iki gitondo amubwira ko koko yashyizwe mu mirimo y'urusengero mu buryo bw'urusengero yego Nzamwita yabyemeje Nzamwita ni Apotre sibyo ni Apotre ni umuvugabutumwa sibyo usibye no kuba mu buzima busanzwe n'inshuti ihaye urusengero rwacu sibyo njye Apotre muzi kuva nashyizwa kuva 2008 turazinanye ni umuntu afite inyigisho zihariye abantu bakunda cyane kuba umuntu yamubwiye ati udufashe utwasoringe muri ibihe bikomeye tuba hafi ibyo nuba nta nkuru irimo idasanzwe ibyo rero byabayeho ibyo byo kumwapoyintinga kuri izi nshingano byabayeho tumwapoze kandi atari umuyoboke wacu natwe niko yatubwiye avuze ati njyewe ntabwo ndi umuyoboke wa siyansi umva shuti yanjye sibyo njyewe nguhaye inkuru y'impamo ibyo bintu ntabwo ntibyabayeho sibyo ibyo wumva byabayeho ntibisanzwe ni inama ishobora gukorwa mu rusengero ku bantu batandukanye ariko iyo myanzuro ibyo bayisohoye n'umuntu wayisoromeye ibyo ntabwo ari byo icyo ntidushaka kumenya nk'itangazamakuru bwana jado ku mwanzuro wa gatanu uravuga ngo inama yemeje ko muri iki gihe cy'inzibacyuho ahakenewe ubujyanama ku bakristu twakwifashisha Apotre Nzamwita nimero ya telefoni iriho niyo twifashije turamuhamagara atubwira ko koko mfasha Jerome sibyo uwo muntu waguhaye ibyo bintu sibyo umubwire aguhe imvo n'imvano byabyo ubwo ubwo afite n'impamvu yabiguhaye dore akantu njye nshaka kumva afite n'ibisobanuro byabyo oya nta dimini ndagusobanurije we neza turashaka kredibilite y'iyi nkuru niyo mpamvu turimo kuvugana izi noti kredibo kandi nabikubwiye ntabwo nayigiri kredibo ni ukuvuga ngo ibyo Nzamwita yatubwiye arabeshya ntabwo bigeze bamushyira muri izi nshingano umva Nzamwita nakwiye ko ari inshuti y'urusengero ni yapo sibyo ubagira ikibazo cyose wese yamuhamagara nk'inshuti y'urusengero ariko uburyo yabiforumetinze akabyenterepetinga nibyo bidahwanye n'ukuri
None sinzi niba umva my point. Ubwo twimuye icya tumaga tuganira ku kuba Pastor Fred yahagaritswe. Kujya ku kuba apotre na apotre nzamwita yahawe appointment. Rose appointment nakubwiye iyo umuntu ahawe appointment bamuha written appointment. Now bitekereza. Habaye iki rero noneho? Nimwe ngo bazo bafata ngo apotre ngo umuntu. Yo appointment rw'icyo bisobanuye. Mhm. Guhabwa inshingano ko mu buryo bw'inzi bacyuho nicyo kigaragaramo hanga. Arano hose kwabwe shingano kwe gitandeshe. Ahemwe nari n'umushomero uko byanditse. Isomo baye. Inama yemeje ko ni inama y'ubuyobozi bw'itorero. Ubarizwamo nawe. Siko utubwiye? Yemeje ko muri iki gihe cy'inzi bacyuho abakenewe ubujyanama ku bakristu twakifashisha apotre nzamwita akenewe ubujyanama itorero CRT nese ari appointment umvamo niba ari bihuha urabikubwira afashe iki abantu ibihuha niyo mpamvu nawe uje kubinyomoza ndagusobanurire muri rusengero nakubajije ngo niba uri umuntu wabiguhaye wamumbwiye menye impamvu niko menye uburyo mbigusobanurire wanze kumumbwira nenda kubaza ngo niba umuntu aguhaye inkuru akubwira ngo ntuvuge iyo nkuru wumva ufite fondement ibyo ibyo bintu amategeko n'amabwiriza y'itangazamakuru arabyemera aha ni ukuvuga ngo ibyo bintu rero niba umuntu yaguhaye inkuru atabasha gusobanura we yabisobanura kuko yanabinsobanuriye ahubwo nge ndashaka kumenya ngo ibyo ambwira nibyo cyangwa si byo nge ndagusubije ntabwo ari byo ukuvuga ngo iyi myanzuro ntigeze ifatwa mu rusengero CRT iyo myanzuro ntabwo ari yo pasiteri Fred Agaba ntigeze ahagarika ntabwo ari byo ibyo kumuvugaho ko yafashwe asambana bikaba ari byo byateye iki kibazo n'ibihuha ntabwo ari byo murakoze cyane Jado mwatwibutsa amazina yombi jenese yagwaye nimaze utagira amazina yanjye yambwiye izina rimwe Jado ambwira ko ari admin gusa nibyo ngibyo ntabindi mwadufasha mukatubwira n'irindi ubikoresha iki ntabwo ushaka amazina yanjye ajya mu kinyamakuru kandi ubungubu ndimo kukuvugisha nk'umwofisiye uwo mu rusengero ushobora kuba njyene nakubwira ngo zinoto nta kintu ntangaje kuri official nta n'ubwo mbaza yanjye ngomba kuhaparesa muri ibinyamakuru sibyo none muraduha umuntu se ufite ubushobozi bwo kuba yavugira itorero ntawe tugira none ukaba ushinzwe n'imintu gute uwo muntu rero niba umuntu aguhaye amakuru rero naguha yuzuye aguhe nawe ugomba kubaza yampaye mwebwe kandi nanjye ntabikwemereye ariko ntibikuraho kuri umuyobozi mu itorero uri admin ariko ntabwo mbikwemere ngiye ndi admin w'urusengero ariko ndumva ibintu urimo ari ukuntera amahane gusa Jado Paul ukuntera amahane urasamazinawe wambwiye uwo nabibaza basi ko ari wowe bampaye nanone nakubwiye ngo bazaguhamagaye yampaye wowe afite amakuru ahagije njyewe yampaye mwebwe nk'umuyobozi w'itorero umva jero sibyo arega nari bindi byo kumurika kuri Jado ugafata icyo ngiryo rirahagije ntacyo icyo ngiryo nacyo ndumva ari izina ry'umuntu rirahagije murakoze kubw'ikiganiro muduhaye murakoze cyane yego amajwi twahawe n'abantu bizewe bo muri iri torero asa n'agaragaza ko nta gushidikanya mu itorero Canaan Revival Temple harimo ikibazo cyatumye amakuru nk'aya ajya hanze aya majwi yahinduriwe umwimerere ndetse n'amazina ya ba nyirayo si ngombwa muri iyi nkuru usibye ko hari bamwe mu bayoboke b'iri torero banarikunda cyane isashimwe bavandimwe torero ry'Imana aho uyu muntu wese ari mu mahanga cyangwa mu gihugu cyacu umwami Yesu amuha umugisha hari ikintu kiba mu itorero koko ubundi umushumba aba ari inkingi ikomeye hari inkingi nabonye mu nzu za kera za kinyarwanda hariya mu rukari bita ngo ni mwikorezi iyi nkingi rero ngo iyo uvuyeho izindi zose zirahungabana inzu ntigwa ariko inkingi zose zirahungabana kuko zisaba imbaraga zikomeye kugira ngo zifate ya nzu itaza kugwa icyari kiyikoreye kiba kivuyeho ndabona hari abantu benshi basizeho bagira
Harabandi wese binyoza ibaza ngo bese umushumba ikintu nawe cyamugiraho kigomba kumugeraho yaba we ya mudamu we n'abantu aracyari mu isi ibibazo aracyari mu isi turimo twese isi buri muntu wese asuzuma umutima we ahagarare neza mu gakiza aturuke ku gihe yamenyeye Yesu umwami n'umucunguzi akamwemera arebe ibintu agenda arwana nabyo yibaze atekereze ko n'umushumba cyangwa n'umudamu we nabo bahura nabyo ijambo ry'imana tuvuga ko turagiraho satani atabasha kurasa imyambi turacyari mu isi ntabwo turi muri paradiso ubyumva wese arababara ariko nta n'impamvu yo kubabara ahubwo habonetse akazi kandi akazi iyo kaje wakabonye arishima ariko nawe wakabuze arababara agashyiraho ko materi nyinshi ati habaye kimenyane cyangwa habaye ibi ntihabaye ibi rero twebwe nka kanari rivayivo tempo nk'abakirisitu twamenye imana nk'abakirisitu dufite inzu ijya mu ijoro dukwiriye aha niho dukwiriye guhagarara sasa tugafatana urunana amagambo ntidushake kuyumva icyakozwe ntushake no kukimenya ahubwo ugashaka kumenya icyazatuma ubona ijoro n'icyazatuma urugo rw'umushumba wawe rwongera rugakurwaho umugayo rwongera rugahagarara mu mavuta niko bimeze umutambyi areba ana akamubwira ngo reka uko wigira gutya nk'umuntu wasinze ntabwo ana yari yasinze ahubwo yari afite ikibazo kimugoye cyo kubura umwana kandi yari ari mu isi kandi yari afite umugabo umukunzi natwe rero urugo rw'umushumba ntabwo ikibazo rwaba rwahuye nacyo icyo ari cyo cyose ngiye ashaka no kumenya sinarinda na kizi sinarinda na bizi ariko sinshaka no kumenya ingewe icyo ashaka kumenya ni uko twese duhagarara ahubwo ku rubuga nkabona andi miniyandika amasengesho ashyiraho iminsi irindwi yo kwiyiriza ashyiraho iminsi ingahe yo kwiyiriza kugira ngo dusengere iki dusengere umushumba wacu dusengere itorero ryacu mana yanjye bijya bibaho ntabwo ari nta nk'icyitse amabere nta n'ubwijoro riguye ahubwo akazi kabonetse ko kubyuka akazi kabonetse mpaguruke rero dusenge buri muntu wese afatane n'undi mu mutima nuko kugirana bitagikunze ariko twugiranyiriza amasaha dushake isaha dushyireho twese twumvikaneho abazabishobora nk'uko nyine nababwiye ngo za nkingi zizashobora guhagarara kugira ngo inzu ntigwe zizajye zisa iyo saha abantu babyuke basenge dukomezanye muhumure mama muhumure bakobwa muhumure abana bahumure abagabo bahumure abagikizwa abakivu kavuba muhumure nta gikuru cyabaye nta na gitoya pe muhumure rwose mutumbire Yesu niwe wenyine ujye utanga ihumure ahumurize kanani rivayivo tempo kandi atange kongera gusenga byiza kandi yongere azane amavuta muri kanani hari ukuntu kanani yatangiye icyo kintu ni inzira y'uko gishobora kuzatuma aricyo kizanatuma kanani gasenyuka abayobozi rero mwebwe muhagaraze imbere nimuhagarare neza mbese gizongera gutambukwaho zibe iz'amasengesho zibe izakunihirije itorero njyewe ni ukubyumva ni no kubitekereza kuko kuri njye nuro nta kigo cyacitse ni umuntu ni abantu bari ku isi ayewe we uwiteka we atari uturi mu ruhande rwacu abanzi bacu bakabaye baratwishimiye hejuru ndetse n'amazi n'ibyabo byose n'amazi akaba yari ibintu hejuru ubugingo bwacu usibye uwiteka rero nawe ntiyamuretse ariko buriya arahindukira rero bivuye nawe yongera abwira imana reka ntakunda ariko ntacyo abahungu mufite kurongora ntibibatere ikibazo abakobwa bafite kurongorwa ntibibatere ikibazo nta kibazo kananira hafi reka ndekeraho umwe mwese abari njye mwese aho muri ndakunda abavandimwe banjye bo muri kanani reka dusenge isuku tubonye ikiraka hanyuma reka duhagarare neza imyanda ntibura amagambo ntari bubure ariko ngo ibice intege ntibizabura kubaho ngo ariko zizagushyira nawe azabizana ngaho muramutse rero umwe mwese nawe arinde mwese yesu ushimye cyane itorero ry'imana baramukije mu izina rya yesu kamwe ngo nanjye ndi mu bantu babonye iyi mesaje ntazi nka bakagurawundi nzi ariko ndabona
buri gihe cyose satani atera aho abantu bahagaze satani rero niba yateye ndumva twabyakira tukiyakira ko yateye ariko nanone ntiturambike intwaro hasi ngo twicare ndagira ngo mbibutse ngo urugo rw'umushumba nibo bantu baba bahora ku isonga basengera abandi igihe kinini basengera abandi birashoboka ko batagira n'ababasengera kuko igihe cyose service yabo basengera abandi basengera intama abana bacu barwaye ikibazo cyose tugize tukabwira umushumba ikibazo kibaye mama pasiteri bagahora basavinga abandi ariko bo n'indi ujye ubabakinga icyo nacyo ni ikibazo dukwiriye kwibaza so ntabwo rero bitangaje nta ni ukuvuga ngo satani atera uhagaze wenda kubera ko nta protection ihagije yari ihari rero jyewe ndumva twava mu bintu byo kwiheba tukava mu bintu byo kwibaza ngo impamvu ni iyihe kuko kuri uyu munota impamvu ntacyo zigiye kutumarira ahubwo kikaba igihe cyo kuboroka guhamagara Imana kugira ngo itabare buri muntu wese ko wa mugani hari ubivuze neza iki nicyo gihe cyo kugaragaza urukundo mukunda umushumba wanyu wera itorero ni irya Kristo umushumba adahari itorero rirakomeza kuko ni umurimo w'Imana ariko nk'umuntu udushungije igihe cyose ntabwo twapfa kubireba ngo tubisomere tubyihorere uko nguko njyewe ndumva twese twashyira hamwe mbere tukava muri kubera iki byabaye I'm disappointed Imana buri muntu wese ndumva afite ibibazo yibaza njyewe ndabifite byinshi cyane dore ko ndi kure ntazi bikigenda imbere ariko ndabasabye kugira ngo dufatane turirire Imana hajya habaho agahe gatoya yageneye n'Imana iravuga muri Yesaya 54 ngo mbaye mureke akanya gatoya n'Imana hari igihe ireba hirya ku muntu kugira ngo irebe so niba akagahe kabayeho ahari ni period Imana ishyizeho kugira ngo dukanguke twongere duhagarare neza twongere tureme ubumwe nk'itorero so jyewe rero ndabasabye ku giti cyanjye kugira ngo dufatire hamwe ahubwo dutangire kuborobyera Imana dusengera urugo rw'umushumba turukavaringe twirukane satani aho atarinjira ntahinjire aho yari ashatse gufata ari kure kuko buri umwe wese wemeye Kristo yahawe ububasha murakoze.